Inkuru nziza ku banyarwanda mwese aho muva mukagera, waba uri mu bihugu byo hanze cyangwa mu bihugu by'abaturanyi. Iyi ni inkuru nziza yongeye kumvika hano kuri tapi, hano mu Marangi, ndetse mu n'ukunda umuziki. Tubafite Chameleone. Chameleone rero ni umurijendi mu muziki, ndakeka nta muntu utazi Chameleone. Chameleone rero ari no iwacu mu Rwanda mbere yuko yataramiye abanyarwanda akabaha ibyishimo, ndetse Chameleone yaje kubwo nta mafaranga yahawe, gusa uko akumbuye abanyarwanda. Ariko akigera ino mu Rwanda mu mujyi wa Kigali yabanje gusura ahantu hitwa mu Marangi, ndetse umuntu utaruzi mu Marangi nawe abonereho kumenya mu Marangi. Mu Marangi rero ni hano i Nyamirambo gatonya, ugeze hano ku murenge cyangwa ugeze hano ku musigiti niho bita ku Marangi. Imbere yaho gatonya ahantu haba haparitse amamodoka menshi cyangwa hari parikingi nyinshi. Ubu ngubu tugiye kugaruka ku muhanzi wacu witwa Eddy Kenzo. Muntu utarakora subscribe kuno muyoboro wa Kidasamura Movie cyangwa Kidasamura TV warayobye, kandi muntu utarakora subscribe kora subscribe kugira ngo ujye ubona amakuru yacu ashyushye kandi meza, aba yizewe, aba yateguwe neza cyane, kuko tubafatira inkuru tubaha n'ibimenyetso byombi. Nge mugiye kubana ku ino nkuru nitwa Urinzwe n'Imana Emmanuel, abandi banze ku izina rya Kidasamura Movie. Tugiye kubana n'umuhanzi wacu witwa Chameleone wacu w'umurijendi. Uyu muhanzi rero turabanza tumugarukeho, tumuvugeho byinshi, koko uyu muhanzi yabaye mu Rwanda igihe kinini cyane, ariko bivugwa yuko ari aturuka mu gihugu cya Uganda, ariko yabaye mu Rwanda cyane kubera yuko yahakoreye ibintu byinshi, ndetse yahuye n'ubuzima bwinshi. Rero ndababwira byinshi kuri we kugira ngo mubashe kumumenya, kugira ngo tutangire impamvu icyatumye aza kurira hano mu Marangi kuri tapi. Yaje akurikiye ipirawo yo mu Marangi, kuko mwibuke yuko Chameleone yari umukanishi hano i Nyamirambo. Rero mubwo ubuzima bwamucangaga, gusa yari afite impano nziza yo kuririmba, ndetse mumenye yuko yari umukanishi. Niyo mpamvu yaje hano kuri tapi aravuga ati ariko hano uko najyaga marira kera nyiri umukanishi nkaza nkarya ipirawo, nta kuntu naza nkongera nkarya akantu k'agapirawo. Nibwo rero Eddy Kenzo yazaga hano mu Marangi aje kureba ko bimeze, aje kureba ko bitahindutse. Gusa yasanze ibintu ari amahoro, ariko arababwira ngo Chameleone akunda abanyarwanda kuko yarahabaye cyane, bagira urukundo rwiza kandi bagira umutima wa kimuntu. Ndaza kukwereka Eddy Kenzo arimo arya ipirawo hano mu Marangi, amafoto cyangwa amashusho yiwe ndayafite ari hano mu Marangi arimo arya ipirawo neza cyane. Yararimo arira ahantu hitwa muri Smart Hana, arangije ajyana hano muri Makoko naho aratumiza, arangije ajyana ahandi handitse ngo Nyumbani naho aratumiza. Eddy Kenzo rero ndaza kumubereka neza cyane fresh 5 kwa 5. Muntu rero utarakora subscribe kuno muyoboro warayobye, ikorere subscribe ujye ubona amakuru yacu ku gihe, kandi amakuru yacu aba yizewe 100%, kubera yuko tubaha ibimenyetso bitandukanye kugira ngo mubashe gukurikirana ino nkuru mufite n'amakuru yayo yizewe neza cyane. Ubu rero tugiye kubereka Eddy Kenzo atangiye kurya ipirawo hano mu Marangi hano kuri tapi. Muntu utaruzi nawe kuri tapi ubonereho kumenya ngo kuri tapi ni hehe, kandi koko nibyo kuri tapi. Urabona neza kuri tapi, witegereje hasi urabona yuko atarimo irangi rimwe. Impamvu bahita mu Marangi harimo amarangi menshi, ariko ngiye hano ndi kubonamo ubwoko butatu. Uko bibona neza hari ubururu, hakaba umweru, ku iside yo hirya naho hakaba irindi bara. Amazu yaho akaba akikijwe utubari, nta tubari nako tubamo hano mu Marangi, kuko hano mu Marangi ni mu Bisilamu. Gusa haganzwe n'amaresitora menshi bitandukanye, abantu bakora ibintu bitandukanye, bahinde baraje gushakamo amafaranga benshi. Kandi ikindi ndagira ngo mbereke Byakunuka, ndagira ngo mbereke aho Byakunukaho gatonya. Byakunuka nawe ari hano mu Marangi, sinzi impamvu mutamubonye. Byakunuka nawe arahari, Byakunuka Maniga nawe arahari neza, nkuko nabasizeranyije yuko ndi bubereke Eddy Kenzo ari ku pirawo. Reba ipirawo yaruje, ipirawo bayizanye, ipirawo imeze neza. Uyu rero ni wa murijendi wacu utangiye kunyinyira kano gaceri bukeya yipoweye, avuga ati tisha abanyarwanda barateka pe, abanyarwanda barateka nibagarure kera cyose se. Niko
reka nawe aka gapirawu ndumva ari sawa. Nk'uko nabasezeranyije, uno muhanzi Eddy Kenzo akigera mu Rwanda yahise atekereza ipirawu y'Inyamirambo. Njyewe nitwaga Urinzwe n'Imana Emmanuel. Ikintu musabwa ni ugukora subscribe ndetse and share.